ariko nyine ukabona naga byitayo mana umuske ari kugabona naga byitayo mana umuske agomba kuza mana agomba kuzana yakora iboneka byitayo kwitayo itayo do ku bintu bya niki nuko za tukaryamana ndagaska ibyo bintu niwe arimo kubyivugira mana ubu yuri mureba nkatumba mu nzozi zawe nago ngiye njya murota mana cyangwa ikintu ndota cyo mu twanje na amafaranga gusa jewe binambaje bigo mana nge ndayifite none se kuki utamuvugije dumba se oya genge uyu busore ni bituza nuko ngushinga ngushingira ntago amwemere kandi akunda dumba akajya gusiga mu cyumba ariko da umva se babu ntago nge byantungura si byose urumva babu we ntago byantungura mu ino minsi ikintu bita abakobwa ni hybrid ntago byantungura ntago byantungura rwose imana ni umwe influencer nyine azamura nyine abandi bapeti bose impano nyine ushaka ko kuzamura nicyo umufanira wowe oya ibyo ngibyo biri muri plan zanjye boshye ntago ntarira ngo gose arira mana ntago ngiye ngipe nabyumve mana ze mani nabyumve aze mani mu Rwanda aya bire kiganiro tukireke si byose iki mani babikigana tukireke ikiganiro tugihindure mani eh nagiza ubwa mbere pe kireka ari mama wawe cyangwa papa wawe cyangwa urwanje se kuki utafashe mama yangu mwisige mama umuntu umukunda kurusha uko nda nyoko oya mera hana rise ko hose mani ubundi kambwiza ukuri ntukajye ufata abantu bose ngo babo bajyana na mama wawe kubera ko mera wawe mani uwa mbere Hello guys, nitwa Papi Gikomango mu moyo w'ubushinwa na menye Made in Rwanda Miss Ubushinwa Papa Kiga. Iri fast TV show ibagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Nitwe twenyere dufite ubushobozi bwo kuba twakingura marito. Mukabasha kwibonera ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye. Uyu muhungu rero tangira umfatira hari. Tangira umfatira hari. Uko no gufana gusa mama. Yego. Arankubita. Atankubita. Nase kamubaza kaza kama tsiko. Nana mwakira. Wakigumbye pe. Niko ko wamaze se. Kwakire umusoro yara yirye bamwita. Badma. Dumba ntago cyitwa Dumba. Reka reka wapi wabo. Ugereza mikoro. Ntago cyitwa Dumba. Mani wapi kabisa wapi ubu ngo wasigari bad man oji kabisa bad man oji kumbuga hose ntagari dumba wa kabisa akadumba wapi ntagari dumba numero kabisa reka dumba wapi niko yego bimeze bi ni sawa uyu muhungu wishushanyije ho dumba nicyo wamubwira aka kandi ahubwo icyo namubaza mani mbaza ntacyo bitwaye tu wowe mbaza gusa nyine tu nyine buri muntu wese afite umuntu afana tu yego Oye ni iki cyaguteye gushyiraho tatu uyu munega Mana njyewe nuko nyine njyewe nakundaga nyine ibikorwa akora nyine tu cyangwa ukunda ibikorwa akora oya nuko nakundaga ibikorwa akora wakundaga ibikorwa akora mbese ntabwo ukibikunda ntabwo ukibikunda bisigaye ari gake cyane kubera iki oya nyine tu wapi nyine n'ibisanzwe nyine tu basigaye gake kugera no ku rwego rw'umushushanyaho Oya ni ugufana mana mama cyangwa papa ni ugufana mana yewe naramubwiye urumva ati bro ko wishushanyijeho dumba ubu ntabwo uzicuza arambwira ngo ntabwo azicuza kandi ubuje kugira iki oya ntabwo ugi nakicuza kandi uri kwicuza utese kandi nabanje numva ngo uno muringani n'umutinganyi ni umutinganyi ubu ni umuringani n'umutinganyi cyangwa waramuhaye sha waramuhaye Wapi nimone ateganya kuzamuha mana? Nakuga ko nyamana nabo? Eh, ngo waryamana nabo. Ya, umbitewe n'ikintu wavuze. Eh.
naryamana n'abakobwa narengana naryamana n'abakobwa byagenze gute byagenze ute ariko dusigaye ku isi twenyine turi babiri niko wabuze ubusa wajyumuha wajyumanika akaguru ubundi njye ndi kwibaza uburyo mwajya muryamana mu Kerekari mama wawe cyangwa papa wawe cyangwa urwanje se kuki utafashe mama yawe ngo umwisige mama umuntu umukunda kurushwa uko ndanyoko oya mera hana rise ko hose mana ubundi kambwiza ukuri ntuka gifata abantu bose ngo babo bajyana mama wawe kora ko mera wawe mana uwa mbere nyine ni uwa mbere rero ntago namuzana nyine mu bintu nyine by'ubugorye ubusa no bugorye iriga mama mana ni uwa mbere none se ibi ni ubugorye ibi ngibise oya umvuze mu kizikuri baturi kuvugana n'abantu yego nyine umvuze mu genyine sibyo ubundi nyine mama ntago mvumba nyira muvumbi harya ngo nzamuvuka eh oya ngo kuvumbira kuvumba umbusa mwizika ndumbe kuzamuvumba sibyo eh rero sibyo ibi bintu nyine abari gufana sibyo ariko ikintu bita umubyeyi we abari ku mutima do wari mu ndani mana naga ari hano hanze no hanze wa mutima aha ni he ano ngase ahangana nyuma mutima mana si kubona ari ku mutima ari papa we na tumba papa wawe ninduko wawe wawe papa wanje papa wanje nawe ya mambere ati imito papa wanje nawe ya mambere cyamba sha eh wambashije ah se ugushize uru mungu utindi ngaha ngatangiye na akuna kinyina witwa Basi jona rese cyangwa ndi muwanzu w'umuntu Norisi oya ngiye nago ngiye ngunda abakobwa mana Shanga ni Kiminaj Ndi Kiminaj Huya mana rese na mahita mu woza mushyo na arivi Tumba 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 Oji Ni biti Eh muri Canada kabisa mwana Ese mwana Tumba se Ngo barashkwanye ngo ganye ngo ngaze kumunera Oya Tumba nago twashkwanye mwana Ahubwo nuko nyine nawe nyine abahuze nyine mu bintu byo nyine ntazi nyine tu gusa nyine mana nyine tu fo niko gahenda si rira kuri kamera ngira nta mugaburira oya ntago namuririra mana nagende ntago namuririra nagende wapi kumufana no kumurira mana nyine bitandukanye ntago narira mana ntago narira nyine tu gusa nyine mana nyine mana nyine tu ni ibintu nyine biba bibaje nyine kwereka umuntu nyine ku nyine kumwemera nyine wemera nibikororwa bye ariko nyine ukabona ntaga byitayo mana umuske ari kugabona ntaga byitayo bari umuske nase undi shaka byitayo ubigenze shaka byitayo agomba kuza mana agomba kuzana eh yakora ubona ko byitayo kwitayo itayo ku do ku bintu bya ni iki nuko za tukaryamana ndagaska Ngongo dumba oya cyagushimisha oya ma nyine tu agomba nyine kuba yabona umwanya akavuga ati ngiye ngomba kuza kure mana uriya mufana wanjye naseka mubwire asimana gumunse kicima umugore akaba n'umugabo dumba nawe ni ndo umugore undi akaba umugabo dumba se ni nde wahe nase ubwo ntago ubibona njyewe eh usanga ubibona eh ubwo ntago urimo kuba ubibona wowe ni nde wahe na nyina uwe yahe na mana njye nago uwe wahe nako na kongo oya mana njye wewe kare kare ubani we yahe na mana yahe na ukagira iki ukagira iki nago mbizi mana ntago mbizi mpaye ntago mbizi ntago mbizi dore ikiganiro ariko ikiganiro icya mbere mwahungu mwe kuryamana nawe ifu ahubwo nagira se kabisa turebe ibyo ari byo udumba ukagira mu kibuno aho ni wapfa imyanda nk'iriya ibyo bintu niwe urimo kubyivugira mana ubu yuri mureba nka tumba mu nzozi zawe nago ngenjya murota mana
cyangwa ikintu ndota cyo mutwe wanje na amafaranga gusa ndumba kugira ngo uboneka kwitayeho nuko yaza oya nyine tu nuko afite kuba yaza nyine akaba yabiha umwanya nyine tu je vais bien manger bigo man nge ndayifite none se kuki utamuvugije ndumba se oya nyine tu ntago nyine sha man jada sha byadanje oya nge oya umva se ngeze kuri man ngewe ndu ndu umufana we utandukanye gukunda no gufana man byibuze arabizi ko ushaka ushaka ko muryama oya ngewe arabizi ko nge cyako duhura man nge cyako duhuza man gusa nyine tu ibi ni oya wapi kabisa Shaka se kuzama mama. Shaka kuzama mama ngiye imbere ya kamera. Dore tatuye. Girirwa yikinisha. Oya wapi? Kirayiru muzana gari fresh. Akanyizi bana gari sama. Yaravye bido ya ndumba yikinisha. Gerageza nkumure katsa kubita kika kurenga. Ndafaye kondira ndo. Ndago inago ya kwembe. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Mani icyo kiganiro tukireke si byose iki mani babye kiganaka tukireke ikiganiro tugihindure mani ya kiganaka tukireke kiganiro tukireke kabisa kiganiro mureke tukireke naga fresh ndabeshye rata dumba naga kiganaka tukireke rurema yarabyaye pe Oya nese ntagabona ko yana by'abantu bakuru. Ubutinganye ko mukomeje kugushyira imbere. Ubutinganye. Ubutinganye se? Mugenzi we nari we kumwe. Ishanje ntago ndu mutinganye kabisa. Nanye sinde. Nawe nago. Aho mutinganye. Urabi hakaje. Ntago ndu mutinganye kabisa. Buriyani haza kabihakana kuri kamera. Ndako buriyani we kamwe. Je ntago ndu mutinganye mana. Je ntago ndu mutinganye. Ariko kubera ndumva wabo batu. Eh, sha sinzi kayisa ndago nabikubwira ngo byumve. Ari dumba. Urumva? Nayo rate queen. Umwahenye hariya undagaramye hariya. Oya nyine ngewe umva ngwizi kuri. Kubera ko ntari umutinganye. Yego mbaze. Dumba henye hariya. Yego. Yo rate queen nawe henye agaramye hariya. Ninde wagenda kurumva. Okay nyine kubera ko ngewe ntari umutinganye. Sha man akose. Nyine mali ngora. Oya mani kumwizi kuri umva se urazi umva se mani nge nakirengagiza nkakumiriza
ubundi umuntu bita kwininka mucumita kabisa kwininka mucumita ariko wahubije na ugatwe kali yangane umvize ariko ndamucumita kandi nabwo ni mukibura oya mara kumwize kuri oya mara kumwize kuri urazi buriya eh mara kumwize kuri hano mu Rwanda umuntu bita kwimana ni uwa mbere mwabaskeramo queen dora mabuno we nago abyumva ndagese Igede wakoze cyane umva nawe umbwiza umukobwa ngo akunda inzoga kuruta abahungu cyangwa abagabo seriyese aho ngo se wasanga aribwo bwenge bwe wasanga nyine ariko nyine buba bwamushutse eh no kugushuka ubwenge uyu busore ni bituza no kumushuka ugushingira ntago amwene kandi akunda dumba ntago yakagukuta akajya gusiga mu cyumba ariko da umva se babu ntago nge byantungura si byose urumva babu we ntago byantungura mu ino minsi ikintu bita abakobwa ni hybrid ntago byantungura ntago byantungura rwose basigaye bacumita bakanacumitwa byose abakobwa shabala ubu ngubu babaye hybrid uhamya ufite uri kuvuga nese singuyu dere nguyu hybrid nyine tumu umuntu ukunda kurongorwa no kuba yarongora nyine bagenzi be dere nguyu turi kumwe nurese mukana kuvuze mwumva agisha za dushaka kumana ushaka kuna kare gaskere nagonjya mbikora gatinya ku isabi yakana nawe icara wige imba icara wige kayisa nawe kayisa eh nago byoroshye kayisa nago byoroshye nawe niyicara yige niki wabwira dumba mu magambo make yo kugira ngo ikiganiro tukirangirize sha ni ijambo rimwe gusa mana iwajya mu nyine ikintu mwanya Dumba, wewe nyine si unafanya ngukira. Mana nyine wewe uje wita ku kintu tu. Aze. Mucumitane. Ibyo gusa nyine byo yene. Ibyo gusa nyine nyine tu. Yonyine. We aje wita ku kintu gusa. Aje wita ku kintu. Gusa. Akakanye. Amagambo abiri. Wabwira uyu mukeye. Ushushanye yo Dumba. Neze yo mikoro. Nzamushomesha pure bahure Nzamushomesha pure bahure na Dumba Ayise abo mu Kristo Asasenga Nsensenga Ibazo uri kubona abahungu babiri bari kuryamana Mayana amahitamo yawo Nakubwiye abantu bose bakuri ibyishimo wabihakura tu Njye hano Ari mbonye wo mbaza Ikintu cyatuma nishima Ikintu cyatuma nishima njye nagikora umuntu Ikintu cyatuma nishima nagikora Wagikora Eh Ikintu cyose cyatuma undi mukobwa yishima Nagikora Nagi ikintu cyatuma nishima Wagikora Wagikora wallahi Kuko abantu bari kukureba Kuko nyine na mani nta muntu ngunda kurushwa nikunda Njye nakubwiye nkora ikintu kubera ko nshaka ko nishima Nago nakora ikintu kugira ngo wishime wowe Hari nk'umuntu uri kutureba hanga akavuga ati njye ngiye gukora uko nshoboye uyu mukobwa mushimye uri tayari wabyemeye anshimisha kishima kabisa ubwo njye nakubwiye ko nkora ntago njye wowe nkora icyo numva nshaka nimba ari wana kuri byishimo nimba ari wana kuri byishimo nyine nabikora nakubwiye njye nkora ikintu kugira ngo nishime ibyo byo gusambana byawe rero nimba wari ukuri byishimo nyine yagira numugani waciwe mu Kinyarwanda nago yapfiriye ngo ntapi ako nawe ushaka kuvugura usambana oya naga hybrid nago tujye nago byumva Nini gose no gusambana umutwe na n'usambana fasha sanga yikundira kwisambana fasha bikunda kwisambanira fasha mikoro ukunda kwisambanira cyangwa yindi muhemo rwose